Alright, alright, good evening, this is Les Jacobin. DJ from East Africa. I'm a DJ Simbu, I'm a Lomi Jones, I'm a my DJ Colombe. In the house. Jacobi, ni fresh. Fresh, fresh, fresh. Fresh, fresh, fresh. Singuru zabo ntuhora uzimbira. Ni ibintu by'ibyishimo. Yes. Friday vibes urabizi ko tugomba kubikora neza cyane Jacobin ikibazo cya mbere uri wubaze pifla ntumubaze ibintu by'umukunzi wa mujyane muri hip hop mujyane mu bindi bintu wisoma gasopo nge nundi ntago ibyo bibazo nari mbifite nge ikibazo ibibazo mfitiye pifla n'ibyerekeranye na pifla nyine pinzi akubiye none no muri pino none wacyo bitakora timane ukumva ni ya mafaranga icececeye abitsa hana ariko bafite ifungo rya danje Pifla turamubazaniye kugira ngo ibana mumubaze Pifla wabagahe Pifla nibindi byose bakeneye kumenya kuri Pifla cyangwa ibyo bashaka kumubwira hari igihe udakeneye kubaza ahubwo ugiye kubwira umuntu no Pifla kuri ku mutima anyway reka dushimire abantu badukurikirana bakurikirana BTN TV 250 kuri Instagram cyangwa na Twitter n'abakurikirana na Jacobin cyangwa Blaze cyangwa Colom nkuvuga ngo hari ibibazo mwatangiye kubaza kuva isa cyenda bari batangiye koza Pifla turashaka kujya muri bitatu bya mbere ntabwo turi bujye mu bibazo byose kuko ntabwo twabirangiza hano turaza kubabwiramo byinshi cyane reka ntuveho gatoya remote ifatushyire munsi ya fridge cyangwa se uyifatushyire munsi y'umusego muri sofa yawe wicare ho kuko cyangwa wicare nta kintu yaba remote irigira komera aha ngaha biri kuvugwa ko munsi ya fridge ni fresh yara kuko mu bibazo byose ruwanga ivanemo the play range ariko na nyuma cyangwa nuyikoma ko shaka kuyikoma ko mugiye kongeza volume na byo biremewe ari kiza no kwa cyangwa se witereke hariya uvane mama bu nabyo ni bwo aze katatu ari ku mupeti wawe ari kuntu uba wiyicara ukunda Jacobin ukuna seka ukumva cyangwa ushaka kureba Pifla za mind hita gukubita peta gahita gira ngo of course kuko ari gusanga ari gusanga umupeti wawe akinishije remote agahita ahindura channel kandi ntakari byiza kuko kuri BTN TV niho kubyishye niho kuvuga ngo ni grand bishop no kuva mu bwiza ujya mu bundi reka tugaruke mu kanya gatoya duhita twakira Pifla the capital of P cyangwa se power first ladies after Alright, na kugiye ngo uno munsi sa of Hotel Lady Friday anga ndi kumwe n'undi mwe mu bagabo bakoze izina kuva 2007 aho yaje akubwira ngo uzamukinishe se ubundi wamukinisha binyuze mu yenzira cyangwa ubundi umubona ute pi karibu cyane mezi ute se mukurani ni fresh isi tu rwose kabisa aha reka wenda tutagiye kure duhite dutangira unyakiri umuvandimwe hari ukuntu abantu bambazaga kuva kare ngo quiet money ngo ni ibiki ariko ndagira noneho utangire gahunda ngukuri ni fo wallahi ni fo kuguteranya n'inshuti bisaba kuzifera zitagucikaho hoya kongo si twajyaho amavubi tuyaryamyeho nubwo atariho akubitwa no mu rugo bimwe mu biduterishaza aperi na reyo umukinnyi bogeje radiyo isoni zimwicira mu ijipo ariyo mpamvino umukinnyi ushaje adoda baro nawe umuhanzi ushaje agura abafana true
Austin na Paxson barikina igihombo nka movie nyarwanda Kigali n'uturere dutatu ntiyagwa FM piratage ryo promo police nirengera ibihangano byacu aba pepre barashaka iby'ubusa barashaka challenge na comedy zagitwaza na rugagi barapesa Ben na Melody kunyundo harabikora 10 abasane tukababura isari gupfirifier biri mu star nibyo bibagize kuba baroko revo su gusazira anda nkatino cyangwa senderi true na guma barengeje imyaka nibajyamo tafuganga utari mu kigongorora muco ari gereza wibaza ibisubizo inote za rap zibitswe na riderzo kubera ibitotsi bya kapiro nge naziza nuruka kuba andayo ni imisonga nko kwikorera rusyo uguhaye promo angana so niwe kapo nta miyaga wahogoza warapusunda waza nka barafinda uzarenga bodan we twiteze nka mensia utirekaye erebike hasi nicaye nka ye mbaye hanyuma nze mbahe p mugacuke nkuba Je abbreviation yange ya pi ni muri ni pi 3,14 je pi ni twumwungeri pirato imboneza myambi ya rugina umugirwe intore intambara zose bwa zose pirato ngenzi banze imbere ngende utera bwo umwe mubi cyane utera bwo wanyuma gatarama na guhiga na mukuru wanje we bamwita pi power first ladies after true true pi reka tutangire gaho reka tujye mu noneho pirato mwamubonye niwe pinyi numwe wabo se babwira ni quiet man nitsinda rimwe ryatanje muri iyi minsi ngabagabo mwe mwatangiye sha shmi yanje maze bige kingana mu QM kuva M umva se DJ ukiri umwana yabona ya bwo akiri umwana mwe turabara ko QM yatangiye mu 2000 na reka tubare na kari umva se after TG haje Mafia Land after Mafia Land absent killer numva yeah so man wabwira mwari so amubwiye mwana ibi nari kumbwira wundi nibi kimwana muri make ikintu nababwira aka kazi twagatangiye kera cyane uyu mugabo igihe yavaga out yaraje akora ikintu cyitwa tafuganga muzi gihe cyamaze nago cyatinze cyane ariko muri icyo gihe uyu mugabo nago ubundi akunda kuba wenyine tumwara nabibonye mu ngendo ze zose ari ukuntu yaje kubigenza nyuma aravuga ati nge nubwo bigenze gutya tavuga ngo tudakomejanyije ashaka abandi bantu baba bari kumwe muri icyo gihe tavuga ngo ikora absent kira twarakoraga ntabwo byamugoye guhitamo abantu aravuga ati ngewe nubundi ndabona hari izindi mpano zihishe shout out kuri absent killer man thank you bro ego yeah no umva gatoya arimo arambwira arazana icyo gitekerezo yaravuze ati ngiye singiye gufata mu bantu batazwi n'ubusanzwe we yifashisha abantu yabonaga nyine bari mu kazi ni bwo kuntu twahuye aravuga ati ibitekerezo ndumva ari sawa nta kibazo n'umuraperi mukuru afite ibintu agomba kugenderaho kugira ahitemo bigenda gutyo niko twaje guhura pi turahura za 2007 yarimo ari estara kugeza na magingo nitsinda rimaze igihe true story man ariko muri make ibikorwa byanyu hagati ya absent killers hamwe na pifla byari bikera icyo kintu twacyemeranya ndabyemera kuko twari tuzi nyine zo za Tuff Gang pifla yagerageje ko yabyo byose umva se nyine izo shit zose man izo stuff zose zabaga ziri hari ariko dufite izindi movement zacu ziri hidden cyane jimeze neza ziri hidden kandi ziri constructive mu buryo burenze n'ibikenewe kandi muri hood urumva noneho ibingibi twabikora bikagenda bigahita bitumbagira urumva byamara gutumbagira abajene ntibibuke urumva bese ibintu kandi byatangiye ibyo pifla reka twihute cyane
umuziki wa utangiye abantu bamenye hip hop kandi ifite ingufu atari za zindi. Pifla umuziki wawe wakoze 2007 kuzamura n'umuziki w'u 2019 2020 wabigereranya ute muri make? Uzi hip hop wakoze kera n'uzankinyishe navutse imvuri kwa ibintu nibyo uzi trap music cyangwa se ibyo bita Kenya trap nico nshika kuvuga urabigereranya ute muri kigi? Shaje me there's no hip hop. As one the hip hop ni kuri wowe. Hip hop ni ukuririmba kenshi usanga ari ukuririmba. Kurapa, kurapa ariko bivuga kuri kwinshi biri mu kuri. Oya. Ahunga deje wakosheje cyane kandi kamukosore. Hip hop, hip hop. Hip hop ni culture yacu turimo. Ni culture. Ni religion ni culture. Muzindi zose. Kabisa. Noneho umuziki dukora ntabwo twa hip hop. Bitwa rap. Bitwa rap. None hip hop ni cyakintu kuna urimo. Kabisa. Ko hip hop ijyana fashion. Gutya wifunze numva wa muniga manu usobanutse n'iki urumva utaho agataho icyangwe ipata ryo yatanje agataho n'iki usobanutse abari muri hip hop. So hip hop ni culture. Then rap music rap no kurapanya no flowing. Kabisa. Umuntu byumva mwana. So icyo kintu warumbajije cyo vuga ngo back in the days n'abana ngo baje bakubita ama trap urumva kuki byo ni mwana mu bitindaho cyane mwana byose is the same shit man. The same shit. Byose there's no trap there's no rap byose ni kimwe byose ni ikintu cyo ikintu cy'ambere dushye tuba dushaka ni ugutanga ibintu tukabitangira igihe tugatanga umuziki mwiza that's it. Yeah. That's nice. Usibye ko Pifla afite ubwenge bwinshi cyane arimo arasubiza ariko nyine ngende kuvuga yes hip hop it's a culture. I can feel it kuko ni it's a culture ariko ninja kuvuga trap music and back in the days you did a great hip hop. None se umva se nkubwira nzoya wimbwira ubundi bintu uri kumbwira ni biki mwana mbwira ibyo uri kuvuga ngo uri kumbwira ni biki uri kumbwira akazi kanje my own career. Yes I know umva se nkubwira ntabwo wegeze ubona BET cyangwa MTV ivuga ngo bagiye gufata abapeti bari gukora trap music babakubite award ya trap nta award ya trap yegeze baho ni award ya hip hop rap music ya culture nyine ariko impamvu Bifla ninja kukubwira gutyo ntabwo hip hop iri created and raised in Africa sibyo harahantu yavuye sibyo ninja kubaza gutya hari impamvu mpamvu baza gutya ibyo aribyo byose generation kuri generation tugenda oya man umva se ubundi iyo culture uri kuvugana na hano ibyo uzi neza ibintu uri kumbaza njyewe nanagukosoje numva mwana kabisa itunamuso ibyo ntago ibyo ntanubwo ntanahantu hamubize mwana none umva ngiye nkwereka yiri kumbwira ngo njyewe nanjye kera niko nabifataga nari nzi yuko umuziki wa rap ukurapa kofate kuna njye abona fatiyeho nafatiye kuri wa Tupac na Banazi na ba BIG Nori by Nature aba Tanzania barapaga icyo gihe ba Mr. 2 urumva izo hip hop zose njye nzumba ni iki numba niyo culture nyine nanjye genda injye mu ndakana gato cyane ariko I thought yuko ibyo bintu byagiye biva hano kumbe nza gusanga mami wanjye nza gusanga byaraturutse hano kuko ni izina ry'Imana yo mu ijuru ba Jay-Z bakira bacakara urumva bakira bacakara hano mu Rwanda twari dufite kipitire yo kwivuga bamfashe papa ikivugo ni iki ikivugo ni hip hop ikivugo ni rap ni lyrics umunigani gakaza arakivuga niko abanyarwanda kera bataramaga cyo bita gutarama bakivuga ufasha mwana ufasha ubundi baravugaga nka gutyo na nje mbabwira navugaga ati ndi mboneza myambi ya rugina mbere ntanzuge zabagaho barugariraga none nagwa wakumanga ku giti iyo umugabo yasuraga undi mugabo yagafite ikivugo cyiwe ku giti cyiwe wasura mugenzi wawe wagera ku muryango wasanga bugariye ukavuga ikivugo cyawe akavuga ati ni furani ni jirani mugene mufungure twamenye ni pifurayi yadusuye wowe nakuriye nakubwiye ati njye ndi mboneza myambi ya rugina bitewe n'ibintu wakoze ndi umugirwa w'intore intambara z'ubwa zose ngenzi banze imbere pirato ndi rutera bwoba umuhungu mubi cyane utera ubwo ariko nyuma gatarama na guhiga petit frère wanika kabisa
urabyumvishe pifla ya nibyo ariko pifla iyo ubundi iyo ahanini tubaza ibintu nkabiri ya haba hari aho binyikuva nahunga nyine twakubwiye nahunga ahunga nyine twakubwiye niho bituruka nyine okay n'uso tugura iki kindi mwana niki kindi ushaka kumenya ushaka kumva umva ufite stress numva bro uri kubyitiranya na stress ndose baby girl stress ase baby girl bare ase baby girl mubwiza ukuri ubwire Murabizi mbere hano matorero hari umuryango wabanje wo bita kiriziya. Kiriziya yaraje ibyara Pentecôte. Nyuma imbere ya Pentecôte yabyaye iki n'ikintu bitaga ngo protesta. Rap rero imeze nk'inkuru ya muryango. Rap imeze nka kiriziya. Nk'ukuntu kiriziya yaje ikava ibindi biyivaho. Hip hop yana. No, natwe ubwo hip hop yifate nka katolike yavuyemo protesta ikavamo ngo metodesta ikavamo ngo adventiste abategereje ikavamo ADPR na rap nuko byaje bigera ku rwego rw'uko nyine tuza kubyaza za kinyatrap ariko muri make ya nubwo abaza kinyatrap right now barabizi yuko hari ahantu nyine bakuye inspiration batashaka kuvuga muri aka kanya ariko maginga yo barabizi nimba bavuze P-Fly ndakeka Bushari nimba atamuzi ntabwo ari umuraperi sinshatse no kumwibandaho Bushari nta kintu ibyo tubiva mwana sinshaka ibyo tubiva tugomba tujye ku bindi mpande tujye kuze endure ibindi biganwa aho yagusubije mwana yakubwiye ati ni iki byose ishwe tuba turi mu kazi mwana yaba ari trap music rap music byose numva ni ikintu kimwe mwana numva upfa kuma ugusa umuniga bamuhaye beat akayiflongemo neza akagwa lyrics nziza ufate petrole buri ivamo ibintu byinshi ivamo essence kavamo benzine kavamo mazutu ariko still bari petrole na rap ifate gutyo yes kandi mujye mumenya ko turi ngi business nuzongera gutunda icyo kibazo nuzongera gukitubaza n'undi munsi oya umva baby girl oya umva baby girl birangirira hano mwana umva se mbaburira mwana bitibirangirira hano mwana kandi umva mwana umva se wallahi bitibirangirira ngana suzongera kutubaza icyo kibazo n'undi munsi nutubona suzongera kubitubaza true wangizanye mwana pirato reka mubaze yes iyo bavuga ko hip hop ari njyana y'umujinya umva iki nk'umuntu umwe uri mwitsi icyo gihe biterwa na hip hop wari murumva hip hop ifite ama version menshi muri aka kanya ushobora kuba urumva muri hip hop y'umutipe urimo uravuga inkweto ziwe ukahita mumpe kechi zanjye narase zanjye nabuze rase zanjye na kechi zanjye mumpe kechi zanjye nimba fata ndashaka ibyanjye mumpe kechi zanjye muri ako kanya nicyo kintu nagusobanuriraga muri ako kanya nicyo kintu nagusobanuriraga igihe uzabumva uwo muziki ntabwo azaba ari injyana y'umujinya kandi za estiri zaba ari kiri rapu rero rapu hari igihe twebwe dukora ishuri rya kera dukora old school igihe uzabumva rap yanjye ukumva rap ya P-Fly uzayitandukanya n'izo rap kandi still biracyari rap biri ni rap byose old school ariko nashikaga kukubaza old school reka mba nkubwire ndabishya DJ nawe udufashe sibyo nuko ngo ubu ngo none aha ngaha njye nawe tugiye muri studio sibyo tukajya kuri recording ingoma right now biteni igahita ibikora igahitinga nyuma y'imyaka icumi
yangoma izitwa old school niko bimeze ndivuga ngo ntanjya na yitwa old school ibaho ntanjya nigeze yitwa old school yigeze ibaho old school ni ndirimbo indi iba imaze ya ndirimbo nibimaze imyaka 20 ni old school yes nibimaze igihe kinini iba old school ariko ntaga nsubije ariyo aririmba inkweto nabyumvise ariko shamba mu mekeci zanje niga Nigga, do a catch is a true nigga. Do Susan Rasina boxer, do a catch is a true nigga. P, you are a gasling of Kondago College. You are saying what chick chick. Yeah. Who's a good test? Pew Monoseco. Oh, yeah, it's only slang as only hood, man. Hood. I'm going to go to the posting. nako karimo okay reka tujye muri projet za Quite Money QM mufite indirimbo zigera kuri zingahe amen izas giants right now kuno bimeze sibyo QM turi kuyubaka right now okay asante kumbaje kibazo merci beaucoup yes yeah rokoze sibyo tuwe muri blog sibyo yeah QM tuyubatse igihe kinini cyane ariko some other time wasangaga mugenzi wanjye umwe adahari undi adahari nanjye wenda ndi nowhere to be found sibyo then twongeye turahura turicara turagatse man iporo twayitangiye imyaka myinshi cyane ariko ntitwamenye ngo turabikora gute turahura gute twese tubishyira hano tubishyira hagaragara like we can rap twese turaba rapere n'ibiki byose sibyo so numba my brothers now come get me hari bindi gukora ko ntagari byiza sibyo ngibi niki sibyo ibi byose nyine tugenda twinstall yeah from TG to quite to mafia lane to what rumba bubble talk bakoze za Stone Church rumba hari ama click messages rumba about boys muziko no byagenze rumba asundi mbaza about boys wundi muze bite mwana nange mubaza aban boys ubu ngubu Safi ari muri Canada yuje ukareba hambo Jizo ari Kigali ndetse na nizo baracyari aban boys yeah nabyo bimeze nka Tough Gang nibyo nk'inyuma ari kubwira rero numva so nokuvuga kugira ngo muzakore mane team iri strong niko mwanza mugakundana first of all mugomba kubanza mukagira mukubaka urukundo hagati yanyu mugakundana ntihaze ibintu byo kuvuga ngo byo kuryaryana ni ikingure whatever sibyo nivuga ngo njyewe niba ndi iki ngiki turagisangira numva niba nkoze ibi sibyo cyangwa se then tuguhe priorite tujye kukulansa sibyo niwe tugiye niwe tugiye gufatiraho tukurebereho wenda tuguhaye time ingana n'umwaka turonshinga album yawe album yeze ariyo kolabo zacu tukaza kumwabyumvikanyeho then nyuma y'uwo mwaka ni album yacu ya crew numva then undi mwaka ni album ya P numva sibyo so icyo kintu abantu batabasha kubisobanukirwa G niyo mpamvu ama click zose ujya kumva zasenyutse kubera iki nta kintu na kimwe mani bubakiraho gifatika at the end of the day bikarangira ntakivuyemo ntumbaza abaniga mwana sinshaka no kumenya pifla reka pifla arakubwiza ukuri kuri uno mugoroba mwibutse ko ari ikiganiro The Play kuri BTM TV ndi kumwe na pifla ndetse n'umugabo bita Pilato ni double P n'abagabo bose ni za P urukumva rero bari kutubwira byinshi ku itsinda ryabo muri abantu bangaye muri Quite Money QM umva turi isi yose mwana isi yose twe turi isi yose rwose ntago twakubwira ngo ase ni umusaza mwana umubaze I'm going to go to the house. Kabisa wabushushanya waburirimba yeah. Wabutwara igare neza we don't care yeah.
wopfa kuba ufite imana tuzakwakira yarapfukiranwe nta muntu ugiyita niko yatimane Pilato ibyo biratuma mpita mitambaza urumva waba ushushanya urumva upfa kuba ufite imana kandi wizeye kimeze neza ibi biratuma mpita mbabaza kwatimane ni lebo ni nitsinda ririmba birashoboka sibyo birashoboka uko tuzagenda dukora mana ntushake ariko bantu kwitujye kuri cyane ukita ama TV guy njye ngomba kubabaza bro I don't care about TV man njye wa don't care about TV wende kubwira nti sibyo njyewe ntabwo ndi kuri TV urumva ibi byawo bya TV I don't care njye ndi kubwira ngo sibyo ndi kubwira nti uko tuzagenda dukura gake gake kabisa tukabara n'ubushobozi sibyo gake gake abigateramo tukabona sponsors n'ubuki byose tukabona n'ubuceri of course byaba lebo bikabona none ikintu kinarenze ibyo dutekereza wisusha kwita njyana kuri cyane bitumukira kwitiro yo Pilato urangije ariko njye yobaza ibibazo kuko nicyo memberwa ngomba kubaza ikibazo ahubwo none n'icyo cyo ntabwo njye nshaka kumenya uje ari kareka ndashambana n'ihorere mwana sinarukimana mu ijuru Trezor twihute cyane turi